fahari wawiri hawakaizizi moja. Ngibihanga bibirubundi ntabwo bijya mu nkono imwe. Ariko kuri ubu isi yarabyakiriye. Ireme riturisha hamwe igice cy'uburengerazuba gihagarariwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, hamwe n'icy'uburasirazuba kiyobowe n'Uburusiya. Ni ibihugu bibiri bikomeye bihora bireba na ingwe, aho politiki yabyo itandukanye bigaragara. Inkomoko yiba ariko ni impinduka zabaye muri iki gihugu cyo muri Aziya, ubwo cyahitagamo kunyagiranwa n'ibindi ariko akaba aricyo gitoha, maze kikamanika amaboko mu ntambara ya mbere y'isi, kigata ku rugamba ibindi bihugu byabifatanyije ngo kubera impinduka zarimo zikorerwa muri cyo. Izingiro rya byose ni impinduka amatwara zakozwe mu gihumbi 1917 zigashyira iki gihugu ku yindi myumvire itari imenyerewe ku isi, ariko yatumye kuri ubu kiri mu bivuga rikijyana mu bihugu by'ibigugu. Byagenze gute se? Uyu munsi turi bugaruka ku mpindura amatwara zo mu Burusiya zatumye iki gihugu cyikura mu ntambara ya mbere y'isi, ariko zikanagira uruhare mu ya kabiri. Nyamuneka ntucike ibyazo. Naho njye ndi Jato Dukuze. Uko bigaragara ku papuro rwa 33 y'igitabo rya Sonavisky yise Histoire de la Russie, amateka y'Uburusiya, ngo atangira mu mwaka 1860, aho bivugwa ko bwashingiye mu nsisiro za Kiev ho muri Ukraine kuri ubu. Kuva ubwo iki gihugu cyagiye kigenda cyaguka ahanini gikoresheje intambara, maze mu mwaka w'igihumbi 1721 hari ku ngoma ya Pierre wa mbere kiza kwitwa ubwami bw'Uburusiya, Rossiyaskaya Imperia, Russian Empire. Ubu bwami bwari ubwa gatatu bugari bwabayeho mu mateka y'isi nyuma y'ubwami bw'Abongereza n'ubw'Abamongol, aho bwafataga imigabane itatu. Kugera mu mpera z'ikinyejana cya 19, ubu bwami bwari bugizwe n'igice cy'Uburusiya bw'ubu, Lithuania, Estonia, Ukraine, Belarusi, igice cya Polonye, Moldavi, Kokaze, Finland, hamwe n'igice cya Aziya yo hagati. Aha kandi harimo ibihugu bari barigaruriye, harimo nka Alaska baje kugurisha n'Abanyamerika nyuma, hamwe n'ibindi bihugu bitandukanye. Ubu bwami bw'Abarusiya bukaba buri mu bagize uruhare runini ngo Napoleon na Parita atigaruriye Uburayi bwose, nk'uko byari mu ndoto ze. Urabizi ko nabikubwiyeho hambere. Kugeza mu mwaka w'igihumbi 1914, ubu bwami bukaba bwari bufite ubuso bwa kilometero kare miliyoni 21 n'ibihumbi 1795 na 825. Aha ni hafi inshuro igihumbi ku by'u Rwanda rwacu. Iki gihugu kuri icyo gihe ariko cyari gituwe n'abaturage miliyoni 128 n'ibihumbi 200 barimo amoko arenga 100, ariko benshi bakaba baravugaga ururimi rw'Ikirusiya kandi bakaba ari abakristo mu idini ry'aba Orthodox. Aba kandi bayoborwaga n'umwami w'abami ufataga izina rya Tsar cyangwa se Kaisari mu Kilatini, ari na ke wacu tumwita. Uyu ngo yabayobozaga inkoni y'icyuma atavugirwamo, ndetse akaba yararagwaga ingoma. Uko niko Burusiya bwo hambere bwari buteye. Bijya gututumba hari ku ngoma ya Tsar Nikolai wa kabiri mu mwaka w'igihumbi 1905. Aha Uburusiya bwari bumaze iminsi bukojejwe isoni mu ntambara bwarwanagamo n'Ubuyapani, bityo abaturage ntabwo bari bishimye. Niko gutangiza imyigaragambyo yo kwamagana uko bayobowe, aho bamwe bavugaga ko umwami w'abami Tsar Nikolai wa kabiri yarekeraho kubayoboza igitugu, maze akemera hakaza demokarasi. Ibi bikaba byarakorwaga ahanini mu myigaragambyo y'abanyeshuri, mu gihe hanabagamo ibikorwa by'ubwiyahuzi, maze binarangira hashinzwe ishyaka ry'abasosiyaliste, ahanini ryaregizwe n'abakozi batari bishimiye uko bafashwe. Iri naryo ryaje gusa nk'icyisemo ibice bibiri, abamensheviki ba Julius Maltov n'ababolsheviki ba Vladimir Lenin. Ibi byose byaje gufata indi ntera tariki 22 Mutarama 1905, ubwo hategurwaga imyiyereko ya nyayo ikozwe n'ishyirahamwe ry'abakozi bo mu Burusiya, barangajwe imbere na Pastor Georgi Gaponi, aho bari bitwaje ibyapa bigenewe umwami Nikolai ndetse n'ibindi bikoresho bijyanye n'imyemerere. Aba nubwo barimo batambuka mu mutuzo kandi banabibwiye ubuyobozi, byaje kurangira bahagaritswe na polisi baranga aho umwami Nikolai wa kabiri atari mu murwa, bityo umuyobozi wa polisi wari na Nyirarumewe aza gutegeka ko babarasaho urufaya. Abarenga 100 bahita bitaba Imana, mu gihe abandi benshi bakomeretse mu kiswe icyumweru cy'amaraso, Krovavoy Vekrensenye, Bloody Sunday. Mu mujyi wa St. Petersburg ndetse n'indi mijyi ikomeye y'inganda, imyiyereko yahise ikurikira ku bwinshi nyuma y'ibyari bimaze kuba, niko gushyira igitutu ku mwami w'abami Nikolai, wahise abwira Abarusiya ko agiye gushyiraho inteko ishinga amategeko izajya igira inama ubwami. Ibi ntabwo byanyuze abigaragambyaga, ndetse birangira noneho abaturage batari Abarusiya bari batuye ubu bwami, barimo Abanyapolonye, Abanyafinlandi n'Abanyageorgia, batangira nabo kwivumbura
bavuga ko bashaka kwigenga bakava ku gihugu batibonamo. Imyigaragambyo ari hirya no hino ariko mu gihugu yatangiye kurwangwa n'itsinda ry'abantu biyise amajana y'umukara Black Hundred, yakubita gataba bari abo bashakaga impinduka mu Burusiya. Aba bigaragambyaga batangiye gucika intege kugeza ku gisirikare cy'igihugu nacyo cyari cyarambiwe intambara n'Ubuyapani, nacyo ngo cyaje kwivumbura niko kujya ku ruhande rw'abigaragambyaga. Nikolai wa kabiri wayoboraga Burusiya yaje gutinya, maze kera kabaye niko kwemera gushyiraho itegeko nshinga hamwe n'inteko nshinga amategeko Duma. Ibariko byaje kurangira nkaho ari mu magambo kuko nta kinini byafashe mu mpinduka zifuzwaga n'aba bigaragambyaga. Uyu munsi turi kugarukira ku mpinduka n'amatwara zo mu Burusiya zo mu mwaka w'1917 zatumye iki gihugu kivana mu ntambara ya mbere y'isi, maze zikanagira uruhare mu zindi ntambara ebyiri zayikurikiye, cyane cyane intambara y'ubutita na n'ubu tukibona ibisigisigi byayo. Nyuma yo kugerageza gukora impinduka mu 1905 bikanga, Abarusiya bakomeje kuryamira amajanja no gukubita gatoki ku kandi ku isaha n'isaha bazikiza Tsar batishimira guko abayoboye. Ibi byaje kuzamuka cyane mu mwaka w'1914 ubwo Burusiya bwari mu ntambara ya mbere y'isi. Ku ntango Abarusiya mukuri bashakaga kurwana intambara kugira ngo bereke isi ko bakomeye, gusa kugenda batsindwa bya hato na hato byatumye benshi bayinuba. Tsar Nikolai wa kabiri mu gushaka gukemura iki kibazo ku giti cyaje kwifatira intambara niko kuyobora igisirikare mu mwaka w'1915, gusa ntibyabuze igihugu gukomeza gutsindwa n'Abadage. Hirya y'ibi umwamikazi Alexandra wari wasigaye mu buyobozi mu gihe umwami ari ku rugamba ngo yari umudagekazi, aho Abarusiya bamwangaga bavuga ko wasanga ari ubagambanira cyangwa se abatera umwaku. Intambara yakomeje kuba intambara, ndetse Uburusiya buza kwisanga bwahejwe hagati nyuma y'aho ubwami bwa Ottoman cyangwa se Turukiya y'ubu bwinjire mu ntambara ku ruhande rw'Ubudage, maze Abarusiya bakabura amahahiro, byatumye ibibazo by'ubukungu butari bwifashe neza byiyongera. Abasirikare batangiye kubura ibikoresho n'ibibatunga, abaturage bakomeza kwigaragambya, icyizere gitangira gukendera, ifaranga rita agaciro, abahinzi n'aborozi ubuzima butangira kubagora, maze nyuma yo kubona ko ibyo bagurisha ntacyo bibamarira niko guhitamo kujya babyirira, maze imijyi bigenderamo imitwe myinshi itavuga rumwe n'ubutegetsi iravuka, impinduka zikomeza kwifuzwa, gusa umwami Nikolai wa kabiri akomeza gutsemba. Ibi byose byashyize sanse mu muriro n'ubundi wagurumaga mu gihe ibwami naho ibintu bitari shyashya. Aha naho umwe mu bayobozi bakuru Guchkov mu mwaka w'1916 yaje kubaza abasirikare bakuru niba batakora kudeta bagakuraho umwami. Aba ntabwo bahise babyemera. Hirya ho kandi umwe mu bikomangoma yaje kubaza nyirarume wa Tsar Nikolai wa kabiri niba atakwemera kwima ingoma y'umwishywa we, byagaragara ko atishoboye. Ubwo ibi byabaga kandi umwamikazi Kazarina Alexandra yakomezaga kwirukana abayobozi bakuru bari barashyizweho n'abaturage, akabikora afatanyije n'umujyanama we Grigori Rasputin. Bamwe mu bakomokaga ibwami baje kurambirwa ibi niko kwicyura Rasputin tariki 30 Ukuboza 1916 byerekanaga ko n'ibwami bitari shyashya. Inzara yakomeje kunuma mu Burusiya, ibicuruzwa birabura, ubukungu bw'iki gihugu mbere y'intambara bwarimo buzamuka kurusha ahandi Burayi nabwo butangira gukendera. Inteko ishinga amategeko cyangwa se Duma kubona ibi yaje kubwira umwami w'abami Tsar Nikolai wa kabiri ko ibintu bikomeye, gusa yakomeza kwica amatwi cyane ko kuba yari yibereye ku rugamba atamenyaga birambuye birimo gukorwa hakurya mu buyobozi. Ibintu byakomeje gutyo kugeza mu kwezi kwa kabiri 1917 aho byaje gusandara burundu. Bijya gutangira abakozi bakora mu nganda mu murwa mukuru Petrograd, uyu waje kwitwa St Petersburg nyuma nibo babimburiye abandi gukora imyigaragambyo. Tariki ya 8 Werurwe isanzwe bo bafata nka 26 Gashyantare, abagore bose ba Petrograd baje kujya ku muhanda ku munsi mpuzamahanga wabo aho bigaragambyaga basaba umugati. Aba baje kwifashwamo n'abayobozi b'inganda nabo bakomeje imyiyereko bari baratangiye mu ntangiriro z'uko kwezi kwa kabiri kuri bo. Iminsi yakurikiye imyigaragambyo yakomeje gukomera, aho intero yari imwe: turambiwe intambara, turambiwe kuyobozwa igitugu. Aha abigaragambyaga batangiye guhangana na polisi yashakaga kubabuza, nabo bakayitera amabuye, bituma umwami Nikolai yohereza ingabo ngo zijye kugarura umutekano mu murwa. Ku ntango w'ingabo zaremeye ndetse zica benshi mu bigaragambyaga, mu gihe nyuma y'igihe gito ariko igice kimwe cy'ingabo cyaje kuzivamo kijya ku ruhande rw'abigaragambyaga.
Tsar Nikolai wa kabiri yaje kurakara cyane ahita sesa inteko ishinga amategeko maze yishyiriraho abandi bayobozi. Nkuko bigaragara ku rupapuro rw'166 rw'igitabo Mark Frero yise La Grande Guerre, ngo ibice byose by'abakozi ba Petrograde bahise binjira mu myigaragambyo maze ku gitutu cy'igisirikare Tsar Nikolai wa kabiri aza kwegura tariki ya 15 Werurwe 1917. Uyu yasabye mwene nyina Mikhail Alexandrovich Romanov ko yakwima ingoma, ariko iyo aramutsembera ati ntabwo najya aho abaturage batanshaka, niko gushyira akadomo ku ngoma ya cyami yari imaze imyaka n'imyaka mu Burusiya. Icyiciro cya mbere cy'impinduramatwara cyari kigezweho ndetse hatangiye gukorwa amatora ya za njyanama cyangwa se Soviet. Aha ngo abarenga ijana nibo baguye muri izi mpinduramatwara zo muri Gashyantare 1917, ariko kuvaho kutari kwitezwe k'ubwami byatumye benshi biruhutsa, niko kwicara bigurira akavuduka kw'akazi bagashoje nubwo mu by'ukuri iryo ryari itangiriro. Nk'uko umaze iminsi ubyumva, turacyakubwira ku ntambara eshatu ziba sisi dutuye, aho kuri uyu munsi twahisemo kukuvira muzika kubijyanye n'impinduramatwara zo mu Burusiya zatumye iki gihugu kivana mu ntambara ya mbere y'isi maze zikanagira urundi ruhare ku buryo buziguye n'ubutaziguye mu ntambara ebyiri zindi zakurikiye. Ibihe byakurikiye yegura rya Tsar Nikolai byacanze Abarusiya, dore ko mu by'ukuri batari barabyiteguye mbere. Guverinoma z'agateganyo zakorwaga buri munsi, abayobozi ba njyanama cyangwa se Soviet ni kenshi bavuguruzaga ibyemezo by'izi guverinoma yari yanakomeje kuguma mu ntambara. Ishyaka ry'Ababolshevik twatangiye tukubwira ngo ryaterwaga inkunga n'Abadage ngo rikomeze gukora izi mpinduramatwara maze Uburusiya bwikure mu ntambara. Iba ariko ntabwo babyumvikanagaho n'ayandi mashyaka, cyane cyane ryari ku butegetsi. Inama hirya no hino zakomeje kwisukiranya ngo harebwe icyakorwa mu gihe icyifuzo cy'abaturage, mu gihe ibyifuzo by'abaturage byari byinshi bitavugwa. Ibi byose nk'uko Mark Frere akomeza abitangaza muri cya gitabo cye ngo biri mu byatumye Lenine yicara, avuga ko Uburusiya bufite ubwigenge kurusha ibindi bihugu byose ku isi kuri ubwo. Uyu ngo yagize ati i Moscow ngo abakozi bategeka abayobozi babo kwiga amategeko agenga umurimo, i Odessa abanyeshuri babwira abarimu gahunda nshya yo kwigisha amateka y'ubwami, i Petrograd ngo abakinnyi ba filime nibo bibwirira uyiyoboye sene bari bukurikizeho bakina, mu gihe ku rugamba ngo abasirikare bari guhamagara umugaba mukuru ngo bamubwire uko bari bubigenze ngo bivune umwanzi, ngo igisigaye nuko abana bari busaba ababyeyi babo kubareka bakigitera amakofi ngo bahangane nabo. Ubwisanzure ngo bwari bwarafashe iyindi ntera, ariko aha n'ubundi by'umweru bya mbere byasize impinduka nyinshi mu mategeko. Abayobozi bahoze ku ngoma ya cyami nibyo bakuweho, ariko nta n'umwe wafunzwe. Abaturage bari bafite uburenganzira bwo kuva mu gihugu no kukizamo ko bashatse, byatumye bamwe bari barahunze nka Lenine batahuka. Igihano cy'urupfu cyakuwe mu bihano bitangwa mu gihe abagore bongeye guhabwa uburenganzira bwo gutora, naho itangazamakuru rihabwa ubwisanzure. Ibibazo ariko ntabwo byatinze kuza aha mu Burusiya. Guverinoma y'agateganyo nk'uko twatangiye tubikubwira yaje kujyaho maze Prince Georgi Yovanovich Lvov wo mu ishyaka rya Constitution Democratic Party bitaga KADE atorerwa kuyobora Burusiya. Aha ariko abasosiyaliste biganjemo abakozi bahise bihuriza mu ihuriro ryabo bise abasoviyete b'i Petrograd. Ibi bice byombi byatangiye guhangana cyane, aho ngo mu gihe impinduramatwara zari zarakozwe n'abakozi n'abasirikare byarangiye n'ubundi abakunga aribo bafashe ubutegetsi. Ibi ihuriro ry'abasoviyete b'i Petrograd ntabwo babikozwaga, dore ko ngo bashakaga ibintu bitatu cyangwa se bine: amahoro yihuse bakava mu ntambara y'isi, ubutaka bwari bufitwe n'itsinda ry'abantu bamwe bugahabwa abaturage bose, amasaha y'akazi akaba umunani, ndetse na demokarasi. Iyi gahunda ariko ntabwo yemerwaga n'abakire bari ku butegetsi, cyane ko bo batashaka kuva mu ntambara y'isi ndetse badashaka no gukora ku butaka, benshi muri bo bari bihariye. Byakuruye impaka maze uruhande rw'abasoviyete rutangira kutibona mu buyobozi bushya bashinjaga ko budahagarariye abarusiya bose, ahubwo ari ubw'abakire n'ubwo ubwacyami bwari bwaravuyeho. Aha abasoviyete bakaba bari barangajwe imbere na Lenine twakunze kugarukaho. Uyu bundi amazina ye akaba yari Vladimir Ilyich Ulyanov, watangiye kurwanya umwami w'abami Nikolai wa kabiri hambere, gusa n'ubwo ari mu bashakaga impinduka revolution muri Gashyantare 1917 yabaye adahari, dore ko yiberaga mu buhungiro kuva mu mwaka 1900 aho yagarutse mu Rusiya
mwaka w'1917 muri Mata. Uyu ngo ajya gutekereza impinduka bwa mbere nubwo umuvandimwe we yicwaga azira gushaka kwivugana na Tsar Nikolai. Aha, Lenine nibwo yinjiye mu bashaka impinduka aho yanahise afatira aka kabyiniriro. Lenine rero yatangiye gushaka uburyo yagumura abaturage ngo bange guverinoma yari igiyeho, aho kuva mu kwezi kwa karindwi kw'1917 imyigaragambyo yaje kuba myinshi. Ibi byatumye we n'ishyaka rye ry'ababolsheviki babarizwaga muri ba basoviyete bibasirwa na leta, birangira Trotsky wari umwe mu bayobozi afunzwe mu gihe Lenin yahise yongera guhungira muri Finland. Ibintu byarakomeye ubwo abakozi bigaragambyaga barafungwa, igihano cy'urupfu cyari cyarakuyeho kiragarurwa, abasirikare bari barivumbuye ngo ntibazajya ku rugamba birangira basubijweyo ku ngufu. Aho tariki ya 8 Nyakanga, General Kolonilov yategetse ko umusirikare ushaka gusubira inyuma bamurasa. Benshi bahiye ubwoba, gusa ubuyobozi bushya bwaba ubwa gisirikare n'ubwa gisivili bwakomeje gukemangwa no gusimburanywa. Abaturage n'abasirikare bakomeza kwishyuza ubutaka bwabo bari baraharaniye ndetse n'amahoro, ariko abayobora bakomeza guterera agati mu ryinyo. Ibi rero nibyo byatumye Lenin ahunguka, niko kumvisha ishyaka rye ry'ababolsheviki ko igihe hari iki cyo kwigarurira ubutegetsi bagakora igisa na kudeta, cyane ko umujyi wa Petrograd wakoreraga mu buyobozi bari bawufitemo abayoboke benshi. Aha abakozi batandukanye baje guhabwa imbunda, niko kwita indwanyi zitukura Red Army, maze bo n'itsinda ry'abandi benshi bashakaga impinduka mu ijoro rya tariki ya 6 rishyiriye karindwi gushyinga 1917 baza gutera inzu yakoreragamo ubuyobozi, niko kuyigarurira. Aho bahise batangaza ko bafashe igihugu kandi kigiye kugendera ku matwara ya gikomuniste, aho umukozi wo hasi ahabwa agaciro ndetse umuturage akareshya n'undi. Aha ubuyobozi bwahise bushyirwa mu ntoki z'abajyanama cyangwa se abasoviyete baba abakozi, abasirikare hamwe n'abaturage, mu gihe hejuru ku isonga nyine hahise hajya Lenin nk'umuyobozi wa mbere wa leta ya gikomuniste. Aho icya mbere yahise akora kijya ku butegetsi ari ugutangaza ko Uburusiya bwikuye mu ntambara ya mbere y'isi. Ingoma ya Lenin yakiranywa amaraso kurusha izari zagiye zijyaho muri izi mpinduramatwara. Uyu nyuma yo kujya ku butegetsi yahise agira abanzi benshi, uhereye ko bari barafatanyije mu gutegura impinduramatwara zo mu kwezi kwa kabiri, biganjemo abakozi bafite amafaranga batari bashyigikiye politiki ya gikomuniste ivuga ko abantu bose bagomba kuringanira. Intambara yahise irota, aho yasize benshi bitabye Imana hatitaye ko umuntu akunda cyangwa se ashyigikiye. Aha ahanini ikaba yarahuje indwanyi z'umutuku Red Army hamwe n'iz'umweru zari zirimo ibice byose bisigaye. Ingabo z'umweru zarwanyaga Lenin zari zifite ubufasha kuva mu bihugu byahoze byishyize hamwe Les Alliés, byashakaga ku ruhande rumwe kwihorera ku Burusiya bwabatereranye mu ntambara, mu gihe ku rundi ruhande ibi bihugu byanashakaga guhagarika iryo shyano rya politiki ya gikomuniste ngo ntizakwira ahandi hose i Burayi. Ibi bikaba birimo Ubwongereza, Ubufaransa, Leta Zunze Ubumwe za Amerika hamwe n'Ubuyapani, aho ku ntango babanje gutanga ubufasha bw'ibikoresho ku ngabo z'umweru, ariko birangira banohereje ingabo zo kubafasha kurwanya Lenin, nubwo byarangiza zitarwanye ahubwo zigahita zisubirira mu bihugu byabo mu mpera z'1918 ubwo intambara y'isi yari irangiye burundu. Ubwo iyi ntambara yarimo ijya mbere hagati y'Abarusiya ubwabo, ubuyobozi bushya bwa Lenin bwaje no gutanga itegeko ryo kwica umuryango w'ibwami. Aho tariki ya 16 Nyakanga 1918 umwami Tsar Nikolai wa kabiri yaje kwicirwa i Petrograd ari kumwe n'umugore we, abana be hamwe n'abakozi benshi bamukoreraga bakaza kuraswa bakicwa kugira ngo batazanongera kubura umutwe. Intambara ariko yo yarakomeje, aho ingabo zitukura zari ziyobowe na komanda Trotsky uri mu batangije impinduramatwara kuva hambere akaba ukuboko kw'iburyo kwa Lenin. Uyu utari warakoze ikosi rya gisirikare ngo yari afite amayeri y'urugamba ahambaye, nk'aho iyo we rugamba yitwaraga neza ngo yahitaga amuzamura mu ntera, mu gihe kandi uyu yemeye gukoresha bamwe mu bajenerali bo mu gihe cy'ubwami kuko bo bari bamenyereye urugamba. Trotsky yari abizi ko nibaramuka batsinzwe urugamba ngo bizatuma ibyo barwaniye byose bigenda burundu, bigatuma ahora ashyira imbaraga mu mirwano. Benshi ngo bifuzaga kwinjira muri iki gisirikare cya Lenin atari uko gusa bamushyigikiye, ahubwo kubera ko uyu yari ategetse ko imiryango y'abasirikare izajya ibanza kugemurirwa amafunguro mbere yo kuyajyana mu mujyi, aho byatumye bamwe bemera kwitangira imiryango yabo bakajya ku rugamba rw'ababuzaga n'Abarusiya bene wabo kuko badahuje imyumvire.
ingabo z'umwero zagiye zitsindwa umunsi ku munsi ahanini bitewe n'uko nazo ubwazo zitumvikana ndetse no kubera ko ngo duce zigaruriraga ngo zafataga n'aba baturage bigatuma abantu bazanga yanatumye ingabo z'abafashaga zikize hamwe zikuramo akazo karenge zikigendera kuko zasanze badakora ibintu bizima maze birangira zitsinzwe burundu n'ingabo z'umutuku za Renini. Intambara yaje gusozwa isiga ubukungu bw'iki gihugu busubiye inyuma bitavugwa. Abarwanyaga Renini barahunga ku bwinshi mu gihe hahise hakurikira inzara yiswe Pauvrisie nayo ihita yivugana abarenga miliyoni eshanu. Ariko Renini ashimangira ubuyobozi nubwo hakomeje kuvuga uruntu mu ishyaka rye. Nyuma y'intambara hahise hashingwa Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete mu mwaka w'1922 aho icyari Uburusiya cyaje kwishyira hamwe n'ibindi bihugu birimo Ukraine na Belarusi. Nyuma gato ariko Renini yaje kwitaba Imana ku maherere maze amakimbirane y'uzamusimbura asiga Leon Trotsky wari wararwaniye impinduka kuva hambere ahunze igihugu mu gihe Joseph Stalin yaje kujya ku butegetsi azanye amarere mashya yica burumwe bahanganye abandi akabajugunya mu bukonje ruguru bakazikirwayo n'imbeho mu gihe yongeye kubaka Uburusiya butajegezwa hamwe n'igisirikare kiri mu bikomeye ku isi cyaje no guhatana mu ntambara ya kabiri y'isi tuzakugarukira mu kiganiro cyacu gitaha. Gahugubwa neza nje narija dodukuze narija dodukuze narija dodukuze.